Ayo manda uyu munsi warugoranya kuko twahagurutse dushaka amabreka ako bya bigoranye hanje nyine numva nari nkeneye gutwara amanota ya sprint ya Rubengera gusa byari bigoye wabonaga ko nabashyize urumo ariho batashyiraga so twavunise cyane ifoto zaje kugenda zicikagurikamo babonye ko nta na breke yo yatwavuga ifatika yigeze ibaho yashiramo igihe kirekire so ni competition yari ikomeye ariko nta kibazo kuri equipe nationale twe duhagaze neza kuko twese mu birometero hafi 10 byayima twari tukiriho ntekereza ko ari ikintu cyiza kandi bigaragara ko turimo kuimprovinga neza njyewe hanan ubone nge mbaro uwo munsi nimba naramutse neza ngomba kwataka byanze bikunze kuko whatever no urabona ko zino equipe zirakomeye ushobora amahe gukaja breakawe bakaba bakureka ugasanga utwaye etape so ntago mfite kubategereza cyane rero urwego rwo kuzamuka bariho n'urwego ngendiho biba bitandukanye so mba ngomba guprofita nkagenda mbere kugira ngo aho biri buze gukomera menze kuba ndi imbere mbashe kwitwara neza ndetse no kubona amanota ya sprint nkagumana mayo ariko ntekereza ko nyine nta kiki mba ngomba gukora uwo munsi bangomba kubikora tupfa kuba naramutse neza gusa navuga ko icyizere iminsi yose n'ubundi tuba tugomba kuba tugifite kuko biba bigishoboka gusa harimo amakipe menshi akomeye ashaka amayojono urabona ko biri kugorana so ariko ntekereza ko byanashoboka.